ubu mwanya mvuye gukora mitasiyo y'indi modoka. Urumva rero mukozi w'Imana ndibuka ko yamanuriye ari kumbwira ngo abonye nuriye indege. Ubu mu mwanya arambwiye ngo n'ubundi hari urundi rugendo kandi ko kurwo rugendo ndaruzi. Kilometre ntabwo ari imodoka izaba yicawemo n'umuntu, si imodoka bazagukuburira, ni imodoka izaza ari 0 kilometre. Aba ari utangira kwihirika amapine uyicaye mu gihe bari ibirometero ari wo wibara. Ubu ngo ni ngewe usigaye ngezweho, ngo ni ngewe ngo ufite taye yo kwambarira abageni, ngo ni nge uri kuryosha amafoto. Ubu ngo ni nge uri hano ngo nguhanurire ibishaka kukwiyongeza. Imana iravuze ngo stop. Nejejwe no kuboneka mu iteraniro ry'abera. Nshimye Imana yangize uyu nguyu ndiwe. Ndashimira umushumba Bishop na madamu we bantekerejeho. Iki gihugu no hanze yacu dufite abavuga butumwa benshi, ariko gutekereza kuri Nyirapasika nyakubahwa ikaze mu mpaye, nanjye ndari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru. Sabi umugisha umuntu wese tugiye kubana muri iri teraniro, kumenyana namwe byambereye umugisha. Ntabwo ndicuza kuba naramenyanye namwe, nukuri kandi ndi imbere y'Imana. Murakunditse, utabakunda yaba ari ikivume. Naguwe neza umunsi wa mbere menyana na mushumba, naguwe neza. Kandi nyakubahwa ibyo wamanuriye biri kugenda birasohora, biri kugenda birasohora rwose. Wowe wambika bambaye ubusa uriza ba Nyirapasika indege. Ejo bundi nuriye indege abantu bakanyandikira ngo bati ko babaye akana gato, nanjye nkababwira nti ndi kuri regime. Ndibuka ko yamanuriye ari kumbwira ngo abonye nuriye indege. Ubu mu mwanya arambwiye ngo n'ubundi hari urundi rugendo kandi ko kurwo rugendo ndaruzi. Imana yo mu ijuru igukomereza amaboko. Uracyari mu bashumba Imana igifitemo inyungu. Rwose mureke mbabwire, Imana iguha umugisha. Ndi hano yampanuriye imodoka, bayinyuza no kuri YouTube, mwarabibonye. Hanyuma yamamagaye mubwira ko ndi kuva Rubavu. Mana we abarokore nicyo twibagiwe. Ubu mwanya mvuye gukora mitasiyo y'indi modoka. Urumva rero mukozi w'Imana, Imana igukomereza amaboko. Arahirwa bakugumyeho, kuko bakuvuyeho bo bazakenera kongera kugaruka bitari gushoboka, kuko mugiye kuba ku rusengero rw'icyitegererezo. Nge nabonaga uru rusengero rugiye kubakwa mu gihe gito cyane, kuko nabonaga mwebwe mumeze nk'abashizeho fondasiyo, ibindi byose mbona bikozwe n'abaterankunga. Hakenewe fondasiyo yanyu gusa, mugishyiramo fondasiyo, mugishinga bya byuma. nabonaga abaterankunga baje bari kubyigana ngo natwe mutadutanga umugisha
umugisha ngo natwe mutadutanga umugisha. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo bambwirire ngo ndabazi ko ari bake ariko nzababyaza umusaruro. Haleluya, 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 haleluya. Ahagiye kubaho korari kaze izwi ku rwego rw'isi, ntabwo ari ku rwego rw'igihugu. Izajya itumirwa bavuge ngo ni korari yavuye mu Rwanda, bavuge ngo yuriye indege. Himbazwa nyiribihe we, Mana ya Isiraheli we. Nabonaga, mureke mbabwire, nabonaga abantu benshi bari kwifuza kuza bakabwira mushumba ngo watwemerera, ariko mbona abamunambye abamugumyeho ngo bari kugenda basoroma imbuto. Babandi bari kwifuza ngo natwe tuze, nuko babonaga imbuto abandi bari gusoroma. Munyemerere yerekwa mu ryandike. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mwamukumbi muto mwishimire ko so yiteguye kubaha ubwami. Imana izanye abantu bakora protokole badahaswe, abantu basemura badahaswe. Ko nabonaga abanyamahanga bazanye ubutumwa hano, bamwe muri mwe bari gusemura. Mugiye kugira icyicaro, ariko Mana nabonaga ibiro biri mu kirere, ibiro by'umushumba. Kabona muri kave harimo ahantu hanini ho gukora amasengesho, mbona hari n'ahandi hakorerwa amanama. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo bambwirire ngo ntabwo mpamagara abantu bakomeye, ahubwo nkomeza abo nahamagaye. Urakoze Yesu. Uriya mukozi w'Imana wowe uri kwandika, ugiye gucukura, ubyumve cyane. Ndabona uri gucukura zahabu, amabuye y'agaciro. Ugacukura ukamera nk'umuntu uri gutiyura. Bivuze neza, ukamera nk'umuntu uri gutiyura. Ngiye kubona mbona haje umuzungu ashatse kukubera umutekamutwe. Iri yereka urizirikane. Noneho wa muzungu ashaka kukubera umutekamutwe. Urangije ngo mbona uratekereje. Iyi tariki izi imbere yawe, iyi tariki yiyandika imbere yawe. Wa muzungu numvise umuvugishe mu Cyongereza, uramubwira ngo wikwivanga mu mugisha wanjye. Uramubwira ngo narasenze. Uvuga iyi tariki, uvuga uyu munsi, uvuga uku kwezi n'uyu mwaka. Ngiye kubona mbona wa muzungu aravuze ngo yo, ngo narinzi ngo ko ngo ngiye kukurya, ngo none kumbi ngo uri umunyabwenge gutyo. Ya zahabu wayoye, nkabona uri kugenda uhereza bamwe, abantu bamwe ndi kubona hano barimo. Imana irambwira ngo uri umugisha kuri benshi cyane, kutagira umutima w'ubugugu. Kubera ko umunyamuhamagaro abera ikibazo batarahamagawe, nizo ntambara wagiye urwana. Ariko humura, izi umutima wawe, izi ko nta mutima w'ubusambugira. Muraho kandi ubwo ngo ndi kwihuta we. Munyemerere nakire umukobwa wanjye waje umperekeje, ndi gusaza rega. Hari umukobwa wanjye waje amerekeje, ambwiye ati umva rero mama, ntabwo uragenda wenyine. Yaje amerekeje, nahaguruka atere hareruye, nuko bamwicaje inyuma. Rani umukobwa wanjye mperutse gushingira, namubereye marene.
ubu ngo ni ngewe usigaye ngezweho, ngo ni ngewe ngo ufite taye yo kwambarira abageni, ngo ni nge uri kuryosha amafoto, ubu ngo ni nge uri ndashima Imana yabanye nanjye mu rugendo nk'uko umushumba bivuze, nawe mfite urugendo rw'ivugabutumwa. Imana yabanye nanjye, Imana ihabwe icubahiro. Amen. Munyemerere nibyo iyo mpeta wambaye mbonye hari inyamaswa wari iri gushaka kuyigukuramo, ariko nawe ubingwanyi urwana na ya nyamaswa, birangiye inyamaswa ipfuye. Umurozi ukugendaho, reka mpanure mpagaze ahera, agiye gupfa utabigizemo uruhare. Agiye gupfa wowe utabigizemo uruhare, kuko mbonye marayika afashe igipapuro uwo murozi yanditse, ahita gica aragishwanyura. Arangije akubwira ngo ntiwongere kugira ubwoba, ngo inzozi warose ngo ntiziguhangayikishe. Arangije akogeje mu nda shawe, akozemwo umurimo ukomeye. Reka nkubwire, uzi kuri nyina w'amahanga, wari ubizi? Uzi kuri nyina utu twana tubiri mbonye dufite imisatsi imeze nk'iy'abazungu, wagize ngo Yesu ashimwe. Amen. Ngewe Imana irambwiye ngo imbaraga zawe ntabwo zari kuzamushobora, kuko afite amashami, ariko imbaraga z'iyo wiringiye ziramushoboye. Izo zari ingingo z'ingenzi. Amakuru y'amene saa 6:45. Munyemerere narimba kumbuye, kandi buri wese musabiye umugisha uva ku Mana. Amen. Nshuti yanjye, Imana inyeretse ngaho mukoma amashyi ariko munarebe hano. Imana inyeretse hari imifatangwe, nabonaga ari imifatangwe, ni icyatsi kirandaranda kiba gifite amahwa. Mbonye icyo cyatsi umuntu yaraje agitega mu nzira, wajaga gutambuka ugatinya ya mahwa. Ugerageje kubikora ku ngufu, ya mahwa mbona atangiye kukujomba, ashatse no kukwambura imyambaro wari wambaye. Ariko ngiye kubona, mbona marayika araje, icambere akoze ateguye ya mahwa. Kabiri, kuko imyenda yari yagucikiyeho, akwambitse indi myenda. Arambwira ngo mumbwirire ngo mukuyeho icambaro camushwanyagurikiyeho, mwambitse umwambaro w'icubahiro. Mukomere Imana yacu amashi. Nejejwe no kubona mama Beni. Ariko se wowe, mama Beni ngo ni impanga yanjye, murabona tudasa? Noneho rero nahana sheriwe, buriya nkumbuye ubugari njya kuburya iwabo, murumva tutari inshuti. Noneho rero Beni we urumva twembi turi ibyamamare. Mu yandi magambo ni umuryango nisangamo. Imana ibaha umugisha, nejejwe no kuboneka mu iteraniro barimo. Amen. Amen. Munyemerere rero kugira ngo ducunguze uburyo umwete, dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Turasoma ibice 12, turasoma ku murongo wa 6. N'uwo murongo turasoma turamanuka gatoya twumve
no ku murongo wa 7 n'uwa 8 tugere ku wa 10. Byakozwe n'intumwa ibice 12 ku murongo wa 6 hari ijambo rivuze ngo Herode yari bumusohore. Araye ari bumusohore. Herode yari bumusohore. Iryo joro Petero arasinzira hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe 7. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagararaho, umuco waka mu nzu. Marayika koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera amubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Ku murongo wa 9 aravuze ngo arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenye ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icuma rijya mu murwa. Rurabikingurira ubwarwo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika amusigaho. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Abambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umugore ufite umugabo n'abana 4. Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya ADEPR, hanyuma nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Imana iduhaze ibyiza. Hanyuma tugiye kuganira ku ijambo Imana inshize ku mutima. Maze iminsi mfite ubutumire bwanyu. Nafashe umwanya wo gusenga. Aya magambo rero ni Imana yampaye afite insanganyamatsiko igira iti dufite Imana idusubiza agaciro kandi byashakaga kutwambura agaciro bigihari. Dufite Imana idusubiza agaciro kandi ibishaka kukwambura agaciro nabyo biba bigihari. Buriya insinzi iryoha. Kamvuga aka kantu ukandike. Insinzi iryoha ari uko umwarimu uhanganye agihari. Iyo atari kukureba apfa yazi ko n'ubundi wari kuzatsindwa, ariko iyo utsinze agihari atarapfa ukabyina insinzi ari kukureba nibwo iryoha. Se muranyumvise? Herodeya yigeze atanga inama, yosha agakobwa ke arakabwira ngo nigasabe igihanga cya Yohana. Yohana baramuzana, igihanga baragikata. Herode arabatumva ndakwemeje n'abandi bose barebereho, ntakagira uzongera kumenyera. Ariko Imana yo kabyara, buriya Imana niyicecetse ibiri gukora. Imana ivuga bike ariko igakora byinshi, kuko yo hari n'ibyo ikora itarabivuze. Buriya Imana itandukanye n'umuntu. Umuntu akubwira ati narakubonye ndagukunda, nzaguha miliyoni. Hamara iminsi 3 akabona undi nawe akamukunda.
nakamwemerera miliyoni. Mwahora tumva rero burya nabyemeye ndi mu mwuka, ubu duhuye ndi mu mubiri, ngewe byigeze bimbaho. Kandi ubwo nari mvuze ngo ndihuta, ndi gutegura ubukwe. Nagiye gusengera mu butayu ahantu hitwa ku kabari, tuhagira ubuvumo bita ngo i Dubai. Ndi mwubwo buvumo ndabwiriza, yewe ntera amakorasi ndasarara. Umugabo twari turi kumwe baravuze ati rekeraho wasaraye nabyumvise. Nanje ndafashwa ntumwuka wera mugezeho. Arambwira ati nshingiye ku makorasi uteye nuko wasaraye. Bambwiye ko ufite ubukwe, fanta zose z'ubukwe ntuzazigure. Navuze indimi nka 50 nti utereze ke tipezi ke ira viva guye mba ndatashe. Ubukwe busigaje iminsi 2 naramuhamagaye ni muraho, ati ko nari kukumenya urinde. Narisobanuye ndi wa wundi mwari muri mu butayu ni wateye amakorasi akanasarara. Ndisobanura we n'ijambo nabwirije ico genda ryibwe ndarivuga. Ati okay ni waje wari ufite ubukwe? Ndi nyina ahubwo ndi bunara cyari busigaje iminsi 2. Ati none arugura ngo ngire nte ndi nyina ndi ni ya gahunda. Ati yajya gahunda dufitanye niyi ndi wavuze ngo fanta zose. Ati yo nabyemeye burya ndi mu mwuka. Imana nicyo cyatumye bwira Kuro ngo abantu bamenyere kubwira abandi ngo tukuri inyuma. Waba ufite ubukwe akakubwira ati uzampamagare nkuri inyuma. Ibwira Kuro ngo ngewe ntandukanye nabo, ngewe nzakugenda imbere. Ahataringaniye barenganize. Ndashimira Imana nitugenda imbere ihangara n'ibitwiteze, n'abana impamvu bajya inyuma ihangara n'ibitwiteze bariruka. Mana ishimwe ko tugenda imbere. Abavuganye n'Imana ni muhumure. Batangarije ko ibyo abantu babasezeranije byo ntabihari, ariko ibyo Imana yavuze n'Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. n'Imana ikenyuruza abami igakenyeza abandi. Imana ifata uwo bajugunye ikamubwira ngo ni ngewe utoragura uwo bataye. Muracyari hano? Imana yo kabyara ivuga bike igakora byinshi. Herode yabwira abigishwa ati ndabemeje. Uyu si wo bateje Yesu? Abanyantege ngiye batuzi koko ko ari wo watunganyije inzira. Abanyantege ngiye batari ko se koko ubu Yesu yanagikora Yohana, abandi batarakimukoze da, igihanga baragiciye. Herode yakijana n'ifiyeri, ariko Mana akimanika ku kabati hejuru akaravuga ati ndakwemeje umwami w'abami Yesu. Arangije gukora umurimo wari wamuzanye ku isi, arabambwa, arapfa, amanuka ikuzimu. Herode na Herodeya bari bamaze kumenya ko ubuzima bwa Yohana bwarangiye. Mwabyumvise? Yesu ageze ikuzimu, icyambere yakoze, reba hano ngo hanurire, icyambere yakoze yafashe Satani
amwambura imfunguzo aramubwira ngo hari abo wakingiranye hari abo wakingiranye ntabwo nshaka ko urupfu rubishima hejuru perezida mfunguzo ngo aragenda akingurira abera uwa mbere yakinguriye ninde ni Yohana azukana igihanga kizima Yesu abwira Yohana ati tunyure mu murwa aho bagikatiye tunyure mu Yerusalemu baguheruka igihanga kidahari baguheruka bari gushingura umubiri utagira umutwe Yohana atari ko zi wowe kubera iki watumye igihanga bagikata Yesu ati buryo uzi ko nawe nta makuru wari ufite nubwo wambatije ukagira ute impamvu kiriya nemeye ko bagikata cyari pirate ndikumva mfashijwe cyari pirate cyatumye ushidikanyaho uratuma ngo mbese ni njyewe cyangwa utegereze undi handi bodo trez nashatse kukwambura igituma ushidikanyaho Yohana ati burya bwose Herode yari kubyina insinzi uzi ibyo uzakora Yesu ati humura we yabyinye mbere y'insinzi niwe yagiye kubyina n'insinzi trela shobi trivimas Yohana ati Imana mbabarire kuba narakwibajijeho bazanye imbugita ngo bakate namwe muvuga imbugita cyangwa n'inkota bazanye inkota ngo bakate nari nzi ngo wankuyeho amaboko naho kumbi wari ushaka ko havaho fotokopi Yesu ati ngwino aho wasebeye ariho nje kugusebezurira Mama Ben arafashijwe bahingutse Yerusalemu bantu bati bariya turi kubona ni bande ndati agashusho ka Yesu ndi kukamenya ariko se ko ndi kona undi usa na Yohana bandi bati mwe koja murashinyagura igihanga ntikiyare kwa Herodeya bana batari koko turi kubona amarure ni Yohana abandi batumva nyishinyagura Yohana shinguye hariya hepfo bashizeho na sima ubu bashizeho n'amakaro muheruka kera igihanga rero kiratatse bagisize na verine n'umutako undi muntu ati ngewe reka ngere kwa Herodeya ngere no muri saro ndeba barirukanze Herode dufite amatsiko ubu mu murwa abantu bose babuze igisubizo dukure mu rujijo Herode ati mufite uruhe rujijo undi ati cagihanga ndebera ko kiri ku kabati Herode ati singikirana nagisize verine si cha Yohana ushaka undi ati nyine nico Herode ati ngikiriye igihe Herode yari gutunga agatoka ati ngikiriye habone kundi muntu aje ari kwiruka ati manura ko gatoki amakuru twayamenye buryo ubitse fotokopi originali Yesu yari yarayibitse ndashimira Imana ko Herode ashobora fotokopi ntabwo munyumvise Herode na Herodeya bagarukira kuri fotokopi niyo mpamvu bavuga ngo ntuzabyara ukabyara impanga niyo mpamvu bavuga ngo uzasabira Kigali Imana ikaguha ikongera ikaguha Haleluya, haleluya, haleluya. nuko Herode ashoboye fotokopi ngo waradepoje biranga ni fotokopi original Yesu ayihesha agaciro
babwira Herode bati manura fotokopi ntuzongere. Yohana tambuka yambaye inkweto zivuga ngo ariko Mana iyo wirutse ku munyamugisha upfa mbere ye. Nizo nkweto yari yambaye. Iyo wirutse ku munyamugisha upfa mbere ye. Mbabwira ikanzu yari yambaye gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basakuje mu isoko. Kangasubiremo uratura. Oya kangasubiremo uratura. Gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika abasakuje mu isoko. Babwira Herode bati nundi munsi avuye kuri Yesu, kuko Herode bari bazi ko icyo asabye kitarashoboka. Babona ko kw'igihanga kivu bati n'ukuntu Yohana yanyuraga hano ari kuvuga Yesu neza. Yohana yavuze neza Yesu ataramubona, amaze no kumubona amuvuga neza kurushaho. Bati igihanga koko cyavaho. Babona kivuye bari baravuye kuri Kamboca bati niba na Yesu atagishobora gutabara Kamboca ngiye kwisubiraho. Ariko abo bose babonye Yohana mu murwa baravuze bati burya niyicecetse. Babwira Yohana baturi kwiyumva gute? Babwira Yohana baturi kwiyumva gute ati mureke ndirimba igitero kimwe. Ariko ngo twageze mu gakiza kawe twasanze ari cyo kigondera ubuzima murekeraho amasaha aragiye. Twasomye ijambo ry'Imana ariko narimba kumbuye rega kandi ubwo ngo saa 10 ngiye ahandi. Narimba kumbuye. Uyu ni umugabo n'ubundi witwa Herode. Yari amaze iminsi ari gutesha umutwe abitorero. Yica Yakobo mwene se wa Yohana. Ngo abonye ko anejeje abayuda ashaka kwiyongeza. Uri hano ngo nguhanurire. Ibishaka kukwiyongeza Imana iravuze ngo stop. Ibyatwaye nyogokuru wawe agapfa kenyutse, ibyatwaye babandi bose ngo byaririshe ngo nawe bikwiyongeze. Akira ubuhanuzi buvuze ngo stop. Ngo Herode abona nejeje abayuda ashaka kwiyongeza, ariko leta ntiyamenya amakuru. Akora kudakoreka, akora kuri Petero. Kandi uyu Petero yari yaravanze na Yesu umutungo. Aba bantu bari hano cyangwa bataje turahari. Yari yaravanze na Yesu umutungo, abandi bose bayobowe Yesu. Petero ngo turi Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Petero yaravuze ngo ubundi twebwe twakuvaho tukajyayo, wowe wambika bambaye ubusa uriza ba nyira Pasika indege. Ejo bundi nuri indege abantu bakanyandikira ngo bati ko babaye akana gato, nanjye nkababwira nti ndi kuri regime. Kuri regime si uzi inyama njya. Nanjye nkabanteretse amaso nyine nk'agakobwa kabonye fiance vuba nti Herode aravangirwa, ahangara gukora kuwavanze na Yesu umutungo. Muri bimwe bikurokoye ibyatwaye abandi
nuko wavanze umutungo na Yesu. N'ubundi nawe bakagutanzamo igitambo bikemera, nawe bakagutwara bakagushimuta bikemera, ariko uri stop. Wavanze umutungo na Kristo. Muvuge ngo amen. Amen. Hallelujah. Afata Petero, kandi Petero afite ubuhanuzi buvuze ngo kuri wowe niho nzubaka itorero, naho amarembo y'ikuzimu yazikuka. Uzi ikintu kikurokoye? Ni ijambo ryahanuwe ubitse. Icyo ni cyo abayuda barusha abandi. Twebwe tubitse ibyavuzwe, baravuga baturapfa, Imana ikavuga ngo rata imvi zizaba uruyenzi kiguhetse. Batuzamwara, Imana itiguteze, waramenyanye nuko izi kimwaro. Tukabyibuha nta mayoneze twariye. Mugire guca ture ko mukiri hano. Mana ishimwe. Afata Petero abona biremeye. Imana yemera ko Heroda gukozaho intoki, ariko ntabwo yemera ko akuniga. Muranyumvise? Yego. Cyangwa mvuze ikinyaruhengeri? Herode yagukozaho ibiganza, ariko nta burenganzira afite bwo kukuniga. Herode yategura inzandiko bakanazisinya, ariko impapuro za Herode hari aho zitarenga. Murimbye aherutse kuri ngo mfite inyandiko nyinshi zuzuye ibyo wambwiye, murekeraho rwose, amasaha aragiye, hariho n'abandi bavuga butumwa. Amushyira muri gereza, ngo afata n'abasirikare 16. Aravuga tumva aba nibo barusha abandi kurakara cyane, kuko Herode aherutse Yohana aherutse Petero aherutse gukuraho umuntu gutwi. Tugomba gushaka rero dukwiye gushaka barakare kuruta abandi. Ngo 16 bane barangije ngo bafata Petero bamushyira hagati y'abarinzi babiri. Urumva kuntu bari bamufitiye ubwoba, nubwo Satana turwanya atinya icyo Imana yatuvuzeho. Burya nawe aziko umugabo twiringiye ashoboye byose. Erega mureke mbabwire, aho turi kujya Satana ari kuvayo. Ibyiza turi gusanga aziko we byarangiye. Impamvu muhora mukubitana umutwe, ntabwo muri mu cyerekezo kimwe. Ari kuvayo, twebwe turi kujyayo. Abari kujyaho mukomere Imana amashi. Ntiwongere gukuka umutima. Abantu batari mu cyerekezo kimwe akenshi bakubitana umutwe. Muranyumvise? Bamushyira hagati y'abasirikare babiri, bamubohesha n'iminyururu. Akajambo kandyoheye ngo kwari ukugira ngo bamwice butaraca. Kare butaraca neza, saa sita zitaragera. Imana rero yo idutabara. Idutabara ryari? Butaraca. Buja guca twatabawe. Buja guca twatabawe. Buja guca twatabawe.
bukeye utari watabarwa igisebo ntiwagikira, bucya bategereje naho weho wamaze gutabarwa. Bamushira hagati y'abasirikari bamubohesha iminyururu. Abitorero ngo barasenga. Amasengesho ni ikinyabiziga ntakumirwa. Ikintu cyose udashoboye uzagituma isengesho. Kamvuga akajambo karyoshe, isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko. Kangasubiremo, isengesho niryo ryonyine riviyora itegeko. Kurwanya umuntu wasenze ntabwo wapfa kubishobora, kuko we amasengesho araza akarwana nawe we yicecekeye. Niyo mpamvu umuririmbyi arimbye ngo n'umwana muto nubwo atavuga mu Cyongereza akaba azi gusenga ntabwo azagira ubwoba. Isengesho niryo ryonyine ritera Imana gukora no mu gihe kitari cyo gukora. Niryo ryonyine ryemerewe gukomanga. Buriya Imana ni umwami uhora akinze. Isengesho niryo rituma Imana ikingura. Abaje gusenga Imana ibaha umugisha. Uzarya baravuze kutazarya, uzabyara baravuze kutazabyara, bazacukura imva amasengesho asibe. Uwitwa Esiteri yabwiye bene wa barababwira ngo nanjye ndiyambura umwambaro w'ubwamikazi nambara ibigunira kuko ico nshaka ndakizi. Isengesho ryampinduriye izina. Esiteri ntabwo yahoze yitwa Esiteri, yitwaga Hadasa. Niryo zina ry'ababyeyi be. Amaze gutungwa inkoni na Hasuwerusi. Hasuwerusi niwe wamuteye imitomo. Burya imitomo ntabwo ijeje ubundi, ntabwo ari ya none gusa, yahozeho. Hari abantu nabwiye ndi kuva Dubai bwa mbere umutware yaramamagaye ngo sheri nanjye ntishu muragera hano ryari, ngo turagera gute, burasa ubwo ndimo bangahe, ntabwo muri gufashwa kadusoza. Muragera hano turi bangahe se? Hasuwerusi rero niwe wise Esiteri Esther. Kubera iki? Yaramunezerewe amaze kumutunga inkoni. Avuga ngo kubera ko ubaye umugore w'umwami ukwiye guhindurirwa amazina, tuzongera kwitwa Hadasa ahubwo wiswe Esiteri. Bisobanura ngo inyenyeri. Mukomere Imana yacu amashi. Muri hano cyangwa twatashe? Haleluya. Abitorero bati turabizi twebwe nta yindi ruswa no gushora amavi, ngo bashora amavi. Isengesho riragenda rirakomanga rigera ku Mana. Ibwira Imana riti Petero wa wundi wavuze Yesu neza ari muri gereza, kandi Herode yarahiye dore yishe Yakobo. Ageze kuri Petero, ako kanya twasomye ngo marayika w'umwami Imana. Abahanga bavuga ko aho uzasanga marayika usomye ngo marayika w'umwami Imana ni Yesu. Araza iciza ntabwo anyura mu muryango, abanzi bawe baba bamureba. Ntanyura mu idirisha abaturanyi bamubona. Siko mutanyumvise? Muzakurikirana amakuru ya Yeriko.
ijya kuriduka ntabwo yahereye hejuru, barazengurukaga bakabona nta n'ibuye riri kuvaho, batari twasaze turi bazima. Abari hakurya bati dore b'Abisiraheli basaze, kuko Yeriko ngo hejuru yari imenye dari, hejuru hari hatuye abantu, niho barahabu bari batuye. Abari hakurya batari ko bazi imbaraga za Yeriko cyangwa bari gukina, ariko ngo ku munsi wa karindwi nta mututu ucitse. Mututu murawuzi, très large trivenance. Kumbi Imana yabihereye muri fondasiyo. Ibimeze nka Yeriko biri imbere ya buri wese, akira ubuhanuzi buvuze ngo wowe uri kubibona Imana yabinyuje yabihereye muri fondasiyo. Marayika w'Umwami Imana araza. Icambere yakoze, muri gereza haba harimo umwijima, nta dirisha, haba hafunganye. Afata umwijima arawubika, abikura umuco. Aravuga ngo kandi uyu muco ni uwa Petero nje gutabara gusa. Wa mwijima awujugunyira abarinzi muri hano cyangwa afata ibitotsi Petero yari gusinzira, n'ibyo bitorero bigumwe byose arabikusanya, arangije bitwerera abarinzi. Naringize ngo mbanure ngo abanzi bacu Imana ibatwerera ibitotsi kugeza ubwo turi butabarirwe. Iyo basinziriye batungurwa no kudusanga aho batari bazi ko tuzajya. Nibasinzire ubyare, nibasinzire wubaka, ariko nibasinzire. Marayika agirana na Petero ikiganiro, aramubwira ati hari ibitotsi ugifite? Petero ati rwose habe na gake. Marayika arangije, ariko Mana baravuga ati sindavugana nawe uboshe. Icyiza cya marayika ntavugana natwe tuboshe. Uboshe se wakwakira gute? Abari bariho ingoyi mwakira ubuhanuzi buvuze ngo murabohowe. Uboshe ntabwo wakwakira. Niyo mpamvu umuntu yigira akubwira ngo nzakorera iki, bikarangira atagikoze. Ariko akira ubuhanuzi mpawe n'Imana buvuze ngo urabo. Marayika areba nabi iminyururu ati iminyururu ihita yibwiriza. Ntaho uzasanga ngo marayika yafashe saya meto, yayirebye nabi. Iminyururu iribwiriza, iravuga ati uyu ntabwo ari nkwiye guhambira. Aya maboko yakoreye Imana yarasirimbye, amaboko yatanze icacumi yambitse abakozi b'Imana. Aya ntabwo ari ayo kujaho iminyururu. Intambara umwanzi yarateguye imbere yawe papa, wowe intambara Satani yarateguye zari zizagira n'ingaruka mbi ku rugo rwawe, ukanyuzwa ku mbuga nkoranyambaga. Ariko Imana iravuze ngo icambere ikurindiye ubuhamya, ntabwo uzatakaza ubuhamya utari wapfa. Kabiri, ikibazo wari waraburiye igisubizo, Imana itanze igisubizo. Gatatu, Imana iguhaye inzu nziza muri uyu mugi ititaye aho utuye. Muri hano noneho rero mama mushumba, haleluya, mu buhumekero bwawe mbonye marayika ari gukoramo imyanda, ngo nibi byari kuzamuteza ikibazo, ngo nibi. Imana irambwira ngo mumbwire ngo ntabwo azicwa
n'uburwayi bwo mu myanya y'ubuhumeke. Hanyuma marayika ngo abwira Petero ngo ifubike. Icyiza cya marayika abanza kukumara imbeho watejwe n'iminsi. Gatatu aramubwira ngo inkweto zawe, muri gereza nta muntu uba wambaye inkweto, ariko marayika yarazihamagaye amwambikira inkweto muri gereza. Bivuze ngo aho wamburiwe agaciro ni naho Imana ikaguhe uwo wahaye ijambo Mana, uwo wahaye ijambo Mana ararikira. Pande zose uraribana, pande zose uraribana we, pande zose ariko kandi kabana n'abantu barara mu kiraro. Nzanira amazi narasenze. Oshe ibi byose Imana arabitubwiraga. Imodoka zaratambukaga turi abana ngo agacupa, none bakaduha uducupa hasigayemwe amacandwe. Hajya namwe niko muvugara, tukiranguza ngo abazungu baduhaye amazi, none bari kuyanzanira ku ruhimbi. Nimunekende imbere nahuye na Mesiya, guhura na Mesiya si bisanzwe, uhuye nawe ari kukamusha Imana irambwiye ngo ititaye ku biguzi bagushukisha, iguhaye ubuzima buruta ubwo bakubwira ko bagira ico bakumarira barangiza bakakubesha. Ugiye hanze bidatewe n'imiryango, bidatewe n'amashuri, bitewe no kubaha Imana no kuyikorera udahasa. Niko Imana ivuze. Eka dusoze noneho rate we izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambe saa 6:45. Noneho rero marayika abwira Petero ati ngaho nkurikira. Ngo banyura ku barinzi ba mbere basanga ingonera zageze mu matwi, bageze ku ba kabiri basanga ingonera zigeze hano. Petero ati baba niguzi ko barangiye. Petero ati baba tipe banaze. Usenga kandi ukanagiye usenga ntabwo wajya unyura murekeraho.
yakubwiye ucamaye hari n'ibyo yakubwiye uri mu buvumo hari n'ibyo yakubwiye uko yabivuze byose bizasohora reka dusoze ibyo yavuze byose bizasohora bageze ku barinzi ba kabiri basanga barasinziriye ko niko basinzira ukagera aho utari uzi ko uzagera ko niko basinzira ugatungurwa n'igitangaza utari witeze ko niko basinzira umuntu mudahuje uruhu akagukunda umuntu utarakubona akavuga ngo narakumvise ndagukunda umuntu utaguteze kuzamukorera ubuyede akicara akavuga ngo nkwiye kukugurira imodoka uko niko Imana ibigenza abanzi bacu basinziriye tumenyere ko hari abahabwa imodoka bavuye gukora ibyaha